kuko twizeye ko hari icyo wakora mu izina rya Yesu Kristo i Nazareti. Buri kitavuga Imana cyose cyari kiri muri uyu mwanya tucyambuye ububasha n'ubushobozi. Buri mwuka uvikuzimo, buri mwuka w'abarozi n'abakunikone, buri mwuka warimo ugendagenda ku buzima bwawe mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Aka kanya ndananiza ibyarimo kukunaniza, aka kanya ndananiza ibyakurwaniragamo, aka kanya ndananiza ibyagutwazaga igitugu mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Wa mwuka mubi we ndagutegetse muri aka kanya, ndagutegetse muri aka kanya, rekura ubuzima bw'abana b'Imana, rekura ubuzima bw'abana b'Imana, rekura ubuzima bw'abana b'Imana, rekura ubuzima bw'abana b'Imana. Wa dayimoni we vaho! Ndumva hari imbaraga z'ubuzima muri aka kanya mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo. Nta ntwaro bacuze ku buzima bwawe, nta ntwaro bagucuriye izagira ikigutwara. Niyo mpamvu Satani nta bushobozi agufiteho, niyo mpamvu Satani nta bushobozi agufiteho. Wa mwuka we sohoka ugende, wa mwuka sohoka ugende. Ndavuga kakura uramuvaho, uramuvaho mu izina rya Yesu. Ndahamagara umuriro, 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 umuriro mu izina rya Yesu. Sohoka, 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 sohoka. Genda, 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 genda aka kanya. Bakubuzima bwe, bakubuzima bwe, bakubuzima bwe, bakubuzima bwe. Rimwe umuriro uragenda, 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 uragenda. Uweho, ukuveho, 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 ukuveho mu izina rya Yesu. Umuriro, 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 umuriro. Genda! Fire, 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 fire. Genda! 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 Izina rya Yesu. Genda! Nta ntwaro bacuze ku buzima bwawe izagira ikigutwara mu izina rya Yesu. Orebo kose isengere nawe, isenge kuko nta hari ibyo ukirana nabyo. Uwo mumureke, umumureke. Senga nawe hari ibyo urimo kurwana nabyo mu izina rya Yesu. Ndategeka buri kitavuga Imana cyose, buri kitava ku Mana, genda! Wera kakari wa mwuka ari wicaye ku buzima bwe, bakugende. Genda, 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 genda. Baho, baho, baho. Genda mu izina rya Yesu. Imbaraga zanyu zose ndazihindura ubusa. Mwabarozi mwe ndavuga guhera aka kanya, vaho mu izina rya Yesu Kristo. Ubuti mwami Yesu, aka kanya yinguye umutima wanjye, ngwino winjiremo, ngwino winjiremo. Ubugingo bwanjye ndabuguhaye, shinganishijwe mu maraso y'umwana w'intama w'Imana, kandi amazina yanjye ave mu gitabo cy'abarimbuka, yandikwe mu gitabo cy'abahawe ubugingo buhoraho. Guhera aka kanya nakiriye ubuzima, nakiriye ubuzima, nakiriye ubuzima. Akira ubuzima, akira ubuzima, akira ubuzima mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Wa mwuka mubi we ndagutegetse aka kanya, iyi nda ndayishinganishije. Fata kuri iyo nda yawe uke neza,
nta murozi nta mupfumu amagambo yose bavugiye kuri iyi nda yose ahinduke nk'atigeze kubaho, kuko Uwiteka Nyiringabo Imana afite umugambi mwiza kuri uyu mwana ndetse no kuri uyu muryango. Ndagushimiye Mwami ko hari urukingo ukingiye uyu muryango, kandi ntibazigera bakorwa n'isoni, bizera imbaraga kuko zimara ibitangaza kandi uhari. Riboko shakara mandere boko zamura amaboko yawe hejuru. Mana ndagushimira kuko uri umwami w'amahoro, ndagushimira kuko uri umunyembabazi. Reka kakanya ukuboko kwawe Mana, reka kugenderere buri wese witeguye, reka imigezi y'amazi y'ubugingo